Iby'urupfu rwa Dr. Raymond Dusabe byamenyekanye ejo kuwa mbere, bitangajwe na ambasade y'u Rwanda muri Afurika y'Epfo, ari naho nyakwigendera yaguye mu mujyi wa Cape Town. Ushinzwe abaganga mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, Dr. Nkusi Emmanuel, avuga ko yari yatse ikiruhuko gisanzwe tariki 22 z'ukwezi kwa 12 mu 2017 cyagombaga kurangira tariki 7 z'ukwezi kwa mbere. Gusa ngo baje gutungurwa n'inkuru y'incamugongo y'urupfu rwe. Bigeze nka sita, saa saba. Nibwo nabonye undi muganga nawe dukorana, mbona yijimye cyane, ambwira atari ko se ati byabaye urabizi, ariko nyine ukuntu areba ukuntu yasaga numva agomba kuba ari bibi. Ndamubwira nti ngaho twigira hirya kuko hari mu barwayi, nti nibiki, ati Raymond yapfuye. Urumva niyo minsi yari amaze, ariko ubungubu twari twaramugize mukuru wa obstetrics and gynecology muri maternite, niwe wa head wa department ya obstetrics and gynecology hano Faisal. Murenzi Fernand, umuvandimwe ukurikiranya kwigendera bwa kabiri, avuga ko batunguwe n'inkuru y'urupfu rwa mukuru we baherukanaga mu mpera z'umwaka ushize mbere gato y'iminsi mikuru. Ejo itariki 8 mu gitondo niho umudamu cyangwa se umubyeyi wa babanye kiga kuko yizeyo hafi imyaka 7, we nawe ntiyari ahari, yamusize mu nzu ye, yamusigira byose. Niba duhamagaye muri Canada atubwira ko abaturanyi bumvise mu nzu hari umwuka mubi usohoka mu nzu ye, hasohoka umwuka mubi, basaba polisi iraza iramuhamagara imusaba uburenganzira bwo guca urugi kugira ngo abashe kureba impamvu y'uwo mwuka mubi. Niko polisi yaciye urugi igiyemo isanga n'umubiri wa Raymond urimo. Murenzi Fernand yanagarutse ku magambo ya nyuma yaganiriye na mukuru we mbere gato yo kumva inkuru y'incamugongo. Raymond ari kuvugana, twavuganye kuri telefone nyuma gatoya Noheli itaraba, twifurizanya umwaka mwiza kuko yari yambwiye ko azajya mu biruhuko. Turaganira twifuza ko tuzahura tugasangira, twifurizanya umwaka mwiza. Arambwira ati simpari, ndagiye ariko nzagaruka, ndavuga ntacyo ugenda byose. Nubwo tutahura mu minsi mikuru na nyuma gato dushobora guhura tugasangira, ariko inzira ntibwira umugenzi. Sinari nzi ko aribwo bwa nyuma tuvuganye. Ambasaderi w'u Rwanda muri Afurika y'Epfo Vincent Karega nawe yemeje amakuru y'urupfu rwa Dr. Raymond Dusabe, avuga ko ubu polisi irimo gukora iperereza ngo hamenyekane abamwishe n'impamvu yabibateye. Mu butumwa bugufi, ambasaderi yavuze ko Dr. Dusabe yiciwe muri apartema yari acumbitsemo n'abantu asanga ari amabandi bakoresheje ibyuma, gusa ngo byaje kumenyekana hashize iminsi umurambo wa nyakwigendera waratangiye kwangirika. Dr. Raymond Dusabe wari ukiri ingaragu yavutse tariki 8 z'ukwezi kwa 7 mu 1976 mu muryango w'abana 8. Ababyeyi be batuye Ntarama mu karere ka Bugesera. Mu kwezi kwa 4 2017 nibwo Dr. Raymond Dusabe wari urangije kwiga amasomo ajyanye no kuvura kanseri zifata imyanya y'ibanga y'abagore muri kaminuza ya Stellenbosch ho muri Afurika y'Epfo, yatangiye kuvura mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Paul Rutikanga, Televiziyo Rwanda, i Kigali.